aga mu Kiyovu bakamugeza ha makuru ngo igihugu kiratengamaye ngo inkotanyi twazitsinze kandi nyamara zibagejeje hirya y'ikabuga bagiye gushiduka ziri mu rugwiro muri senide hari ya hose ubwo rero narababwiye twabaruda imbere turiyo n'inyuma turiyo iburyo turiyo nibumoso turiyo uburuda niyemerewe kwambara umpira uriho wanditseho ruda cyangwa fero yanditseho ruda haba ni sogisi kandi umuruda agomba guca bugufi akigira umuswa bibwe amateka yanjye ntibayazi navukiye mu kiraro mvukira ku nzira mvukira mu ntambara mama yari umukomando kazi papa ari umukomando sogokuru na nyogokuru ntibabazi muzakora iperereza mumenye bari bantu gacumbitse yabyaye abana 25 na nyabarongo aho ni ku ruhande rwa mama ku ruhande rwa papa sogokuru wanjye yitwaga barafinda nabandi baraje no kuvuga ibyo mutamenye mutabonye muraje mubibone abatarabonyeho na kimwe muraje mubibonere kubona kwanyu amaso mwayaherewe ubuntu n'amatwi mwayaherewe ubuntu nyamwanga kumva ntibizamubuza kubona gusa ngise icyo nzabarinda kubona abona kandi wabonye niwe wabonaboni yutarabona ntubona nanone kurundi ruhande habona neza uwabonaboni kandi ribari waribonye abo banziritse amapingo amaboko n'amaguru hariya mwigorofa Remera mwibuke bimenyetso byahabereye urugi rukomeye nk'uru rwanjye rwa metalike rukaze cyane mwateraga imfunguzo mwaranja mugashira ingufuri mwaranja mugashiramo nibishene mugazirika ngo ntatoroka nje sinshaka gutoroka ahubwo mu muti muzabarya ibihe byose irage ribi muzasigira abana banyu nabuzukuru banyu nabuzukuruza ikibi kizabiruka inyuma ni umuvumo mwabahahiye kuba kera barawuterekeraga bakawugusha neza ubu gutekerekera ntibikibaho bese umukuru w'igihango urukiko gakondo nyarwanda baramwishe bitsa nkete babuzabuza urupfu rwe barurira mu kamegeri akamegeri ukarya kera ukarira mu runyo urunyo nawe rukazakurya kera ngo wandiriye mu kamegeri hama hamwe nguhere muzisho nguhere muzuru nguhere mukanwa nguherehe ewe n'umugani wabayeho kuva kera mu bakurambere ukaryada kadada ukarya kera nawe kakaza kugaruka kera witse umuntu kera nawe akaza kugaruka kera akarasoke wamenye kera nawe kakugaruka kera ntabwo kahita kaza hute hute twari turimo tuganira na barafinda katukugarukeho nawe tugira ibyo tukubaza ariko nagira ngo bibaye byiza utubwire histori y'urukundo rwanyu ni imeze ite mutangira gukundana mwahuye mute igitekerezo cya politiki wakimubonyemo gute ryari no mu gihe cyo kwiyamamaza ntitwakubonaga tukubonye mu minsi ya vuba ahangaha urimo tanga ibitekerezo abantu bakanavuga bati yewe bati buriya y'abantu babanye barasa hanyuma w'igitekerezo cya politiki wakimubonyemo ryari nge rero barafinda ni umuntu twareranywe twa ahantu henshi nakundaga kujya nko mu bihugu namubonagaye tugahura barafinda mu bitekerezo bye aniga n'amashuri yavuga ko azaba perezida kandi kajya nambwira ikintu cyantangazaga ngo azayobora Afurika ahubwo nese ubwo bizaba byaciye mu zihe nzira
nkamuganda se ubwo bizashoboka koko perezida ariko buriya uba wumva perezida atari umuntu wo mu rwego ruhambaye ane njye nimba numva hari ibintu bikaze arambwira ati rero byose birashoboka ati kuko iwacu habamo ibintu byo buyobozi ati kandi njyewe ati no mu buto bwanjye nakuze numva nkunda politike nkura numva nzayobora abantu no mu mashuri nibyo yagiye yiga akajya bimbwira ariko njyewe nkumva n'urwenya nkumva ariko nareba ubwenge agira no kuntu abantu abigisha bagafata ukuntu abantu yigishe ubonera abahanga ukareba arimo aragirira abantu neza nkavuga nti we buriya rero ku bw'Imana bishobora gushoboka koko ariko njye ntago numvaga ngo bizahera hehe kuko yabimbwira yanjye nkisekera nkabyihorera gusa ariko nkamubona mu bwenge ubwo rero nibwo rero yambwiraga nyine kankunda urabizi by'abakobwa n'abahungu nanjye ubwo ndemera ko nabonaga ari umwana ari umuntu mwiza ufite umutima wa kimuntu nkabona akunda abantu nanjye ubwo ndabyemera turabana nibwo rero twabanye twatuye aha ngaha muri bibiri ubwo yatangiye ibikorwa byo kwigisha abantu arigisha abigishiriza ubuntu n'amafaranga bamuhaye njya kubona nkabona abapolisi baraza abasirikare abasivile bose abigisha kugeza n'aho abantu bajya bambwira ati we uri umudamu wa Barafinda ati rwose ni umuhanga pe ariko biriya bintu arimo akora nani cyiza azabibonamo abanyarwanda nta rukundo bagira ati ese atugira ngo bazamwishyura ati ahubwo buriya natareba neza bazabimuziza ati mu Rwanda ntago bagira urukundo nta neza ibamo ati ahubwo azashiduka abo yagiriye neza aribo bamuhemukiye nanjye naza nabimubwira akambwira ati ubyirengagiza abo bareke njyewe mu buto bwanjye nakuze ngirirwa neza n'abantu nanjye nabo ngomba nanjye kugira neza abantu urumva nta wishyurwa n'uwamugiriye neza ati buryo wishyurwa n'uwamugiriye neza abagira Imana ariko wewe kora neza wigendere ati nshobora kwigisha abantu hakagira igihe mpagarara ukazumva nanjye ngiye nyoboye igihugu nkagenda nka kandi sinzayobora nkumva arambwira ngo ntazayobora ngo manda nk'ebyiri ngo azayobora ngo manda ngo imwe gusa nk'imyaka itanu avuga ati nzajya uwa kane uwa gatanu umveho ati dukwakwanya abanyarwanda dufungure imipaka yose ati buriya ni abakoloni nkabona arasoma ibitabo afite ibitabo birimo abakoloni ba kera ukuntu abantu bagiye bakoronezwa abacakara bo muri Afurika mbese afite ibitabo kuko ariko nanjye nabyitegereza nkasanga koko ibyo arimo aharanira ashaka kumenya ni ukuntu ubukoloni bwaje muri Afurika kuko afite igitabo cya histori gikomeye cyane kirimo ukuntu bacakara bazaga abazungu bakabakubita ibiki byose acukumbura avuga abazungu baje bakavumbura n'umubu abari bambwira mbese ibintu yigishaga wumvaga koko ari ibintu ashaka kumenya Afurika iyo ari yo n'isi iyo ari yo urumva ubwo ariko agakomeza kwigishiriza abantu nibwo yashakaga no kubaka kaminuza hano kuri iki kibanza ashaka no abwira nyiri umurima ngo ati mugurishe yubake kaminuza y'ururimi n'abanyamahanga bajye baza kwiga no mu Rwanda hari hayoboraga umugabo witwaga Karina Maryo yari burugumestre wa hepfo ku murenge urumva ko hari kera ahantu hakiri ntago bari adjectif bari burugumestre urumva hari kera ubwo rero nyine agiye kubimubwira nawe ntiyabyemera abantu bakamanuka kuryashya ari nyine uko batangiye kubona bona atangiye gusa nk'umuntu ushaka kugaragaza ibyo akora batangira nawe kugira ishyari ati buriya agiye kutuzamuka na ati buriya ni umunyamahanga batangiye kumuvuga ibintu kandi imbere modoka zaraparikaga zikagenda nuko nuko rero ubwo ngubwo baramurwanya nyiri umurima baramwoshya ntiyahamugurisha
arabyihorera bya mubayoboza basaba ibyangombwa kugiranga abereka ibikorwa yakoze n'abantu yagiye yigisha ku buntu yakoze igikorwa cyiza mu gihugu cy'u Rwanda jijura abanyarwanda imyaka 5 akorera ubuntu ne myinshi yayigisha imyaka 5 nawe nta kintu yinjiza mu rugo ari ukugira neza abanyarwanda ariko bayobozi bamwimye ibipapuro arabyihorera nibwo rero umugabo wanjye hajemo n'ishyari nyine aribwo mutsoni yatangiraga nawe kugira ishyari ngo reba abantu ngo ukuntu baza ngo buriya mugabo ngo reba imodoka ziza ngo ziparikiwe ku igare bariya mamoto ngo ubuse bariya abantu batangira kubwira abantu hoti buriya bwenge bwe ntimukabwishinge buriya ko kuriya muntu kuki atajya gusaba akazi batangira kuvuga kumubeshyera ngo afatanya na Kigeli ibintu byinshi cyane ugasanga abantu baje ngo baramuneka mbese tureba dutangira kumenya kumenya bya bintu babandi nangiye kumbwira nti urumva ibyo babandi bambwiye ko abugiriya neza nibo bazakwitura mu Rwanda nta rukundo bahawe ruhari wareko aravuga ati njyewe ntagaba banci intege ariko nanjye ngenda mbibona babandi koko ku mugani yagiriye neza nibo baturumbutse bamurwanya tangira na bafunga inzira yacu batangira kutubuza aho duca tukajya dusimbuka hari urugo ruguru barafunga agacaho akarenga urugo kana kacu karwaye ibyo byose tugenda duhura n'ingorane kugezaho meya jire ndamagiye niwe wasenyesheje toilette iri hariya urumva aragira gute ariko nabwo umugabo wanjye atsinze nyine atsinze uwitwaga Musafiri ari yagurishijwe na Leonira hanyuma ubwo nyine tugenda turenganywa gutyo nibwo umugabo wanjye yavuze ati rero bano bantu nubundi ni hahandi uritonda mbagiriye neza aho bavuze ngo nanjye banyiture abantu binaha bagarutse ngo babwire abayobozi turi amuntu yatugiriye neza abana bacu barize natwe turize ibiki n'ibiki tutari twarize aduteje imbere abaminuze n'abataraminuze hano niho baminuriye reka tu kuri kaminuza bakakora gusa ibya leta bagatsinda bundi bakajya mu biro mu bigo bitandukanye by'ubuziranenge mu gipolisi muri perezidansi hose bariyo ariko baratinya kumanika gatoki ariko icyo nkubwira cyo gira neza wikomereze muri ambasade mu mahanga hose nibo gusa nibo bashora mari muri iki gihugu nibo bubaka kino gihugu amanyubako atandukanye nibo batekinisi nibo bahanga bari mu bifaru bari mu ndege bari mu kibuga cy'indege ku mipaka hose urumva bonagiriye we gira neza imana kwitugirira neza abayihemukira buri munsi si umubare munini we gira neza wikomereze ubundi barafi mu mirimo wakoze yihe mu mirimo isanzwe ni myinshi cyane bimeze nk'amazi amazi arabarika n'ubutaka ntibubarika n'imirimo nakoze ntibarika ahubwo izavugwa kuri radio bayerekane kuri televiziyo umunsi nzajya kurahira barambura igitabo cy'amateka y'umwirondoro w'ibyandanze CV yanjye aho nibwo bazamenya barafinda n'umunyabigwi impuzamahanga koko turabyemeye niyo mpamvu abanyuma batarayemera ari buho bazemerera bamanika amaboko hejuru n'amaguru hejuru bakubita amabuno hasi ngo ba bemere icyaha basaba abanyarwanda imbabazi natwe badusaba imbabazi twabahemukiwe baduhemukiye batuvutsa kutabona inzira kutabona amazi kutabona amashanyarazi watu bagerekaho no kunshimuta mborerwe irengero fast reda gahora mu kaga ba kakubita abana bacu bakabahohotera bakavuga ngo ni abahanga nabo babaziza ubuhanga bwabo kandi butangwa n'Uwiteka nta n'umwe babuvukije atari ukuvuga ngo nibwo babambuye ahubwo bwatanzwe n'Uwiteka bakabaziza ibyo ku buryo batatu babamenesheje muri iki gihugu abakuru ntibakiba mu gihugu barabamenesheje ndi muri izo ngamba zikomeye fast lady yararimo bashaka kubitsira hano mu gihugu uko wumva abo ba generali ba Kayumba uko bahunga n'abandi ba Rujugira uko bahunga hari n'abandi baturage bagiye bahunga mu buryo butandukanye batari no muri leta baba civilian biberagaho abagabo
abasore inkumi n'abana batoya ibyo byose rero maneko zanekaga igihugu bajyanira pora makuru bamubwiraga makuru agendanye n'inyungu zabo kugira ngo batiyubukire imbehe ariko mu byokuri bamuhaga makuru yuzuyeho umukungugu umwanda gusa ariyo mpamvu igihugu cyangiritse byaka kageni nahabyara yabaga mu Kiyovu bakamugezaho amakuru ngo igihugu kiratengamaye ngo inkotanyi twazitsinze kandi nyamara zibagejeje hirya y'ikabuga bagiye gushiduka ziri mu Rugwiro muri Senide hariya hose ubwo rero narababwiye twabaruda imbere turiyo n'inyuma turiyo iburyo turiyo n'ibumoso turiyo uburuda niyemere kwambara umpira uriho wanditseho ruda cyangwa fero yanditseho ruda haba ni sogisi kandi umuruda agomba guca bugufi akigira umuswa niyigira inyaryenge nkabo babareke bigira inyaryenge bigira abanyamaboko nka ya farao imana izabafata n'abanyarwanda bazabafatirana muri ibyo bihe nibwo bazamenya umuntu umuntu bazamenya ko yari umugari kuva kera ahubwo nibo batamenya ubwenge nibo batagize ubushake bwo kumenya umuntu niki kubw'iyo mpamvu ikomeye nakoze imirimo ntabarika izavugwa n'abanyaburayi bazayivuga izavugwa na Amerika zombi ya ruguru n'iy'amajyepfo abazaturuka muri Korea zombi bazabivuga abazaturuka mu Bushinwa bazabivuga mu Buyapani bazabivuga barafinda yari muntu ki muri Tokyo Yokohama Nyagashaki Honororo muri iyo miji bazabasobanura barafinda yari muntu ki ariko kuko ntarasesekara muri presidence amakuru yanjye yose aracyari confidential aracyabitswe n'agaseke gatsindagiwe mo amateka y'ukuri ibigwe mpuzamahanga international legacies birumvikanye ni kuri iyo ngenge ikomeye cyane amateka yacu rero aratandukanye na yaba ngaba mwagiye mumva ku maradiyo mubabona ku mateleviziyo mubakurikira ku nkoranyambaga zitandukanye ayacu yuzuyemo uniqueness ubudasa kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane abaruda nicyo cyatuzanye utukuremo imipaka kubera ubudasa bwacu bizakunda mu gihe abantu banzirize bose batashowe kwikuramo ahubwo bayihembereye bakajya bashimuta bo hakuno bashimuta nabo hakurya babagirira nabi kandi iyo mipaka yarashinzwe nabo bivugaga ko batari beza muri make nabo barabazunguye ibibi babazizaga nabo nibyo bibi bakoze barenzaho baterekaho n'ikoranabuhanga no kuvuga icyo gihe amateka azasobanura ko akihishe mu ngoma yabayeho mu ngoma za cyami ingoma ya cyami yabayeho mu Rwanda imyaka 1650 ninde munyarwanda waruzi ibyo ngibyo hanyuma usibye ayo mateka y'imyaka 1650 ingoma y'u Rwanda ya cyami yabayeho yaje gusimburwa na Repubulika ya mbere iya kabiri iya gatatu iyo barayizi iya kane nayo izaba ari ihohoterwa yakarengane k'ibihekane abahohotewe bariyo abashoboye kurutsika kurusimbuka bari mu mahanga barimo kwandika ibitabo hari n'abari imbere barimo kwandika ibitabo birabitswe ku mudasobwa kuri murandasi barabifite kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane nta muntu n'umwe uzavuga ko azabura amateka y'u Rwanda amateka y'u Rwanda arahari ubutwara yanditse nivuye muzini muzingo amateka y'u Rwanda nayo yanditse guhera mu ngoma yitwaga Bunyoro Kitara Empire aho gihanga ngomijana yazaturutse narayanditse arahari n'abami bayoboye u Rwanda 32 ingoma ya cyami irarangira hatangira Repubulika ya mbere ya kabiri ya gatatu
birumvikana iya kane iraho nayo hari bimwe bagiye baburizamo ni ya gatanu kubw'iyo mpamvu ikomeje munyapolitike mwiza w'amahoro ndahasesekaye ibyo bigira bose byose abari bo bose bashira agapira hasi twe turahasesekaye izo mpungabanya z'umutekano zishimusa abanyarwanda kuva kera zigashimuta abasirikare zigashimuta abasiviliani zigashimuta abaganga zigashimuta abakozi bo muri revenue ku mipaka n'imbere mu gihugu bagashimuta abacuruzi bagashimuta abanyeshuri bagashimuta abarimu bagashimuta abanyabwenge hano bagashimuta abize n'abatarize abakristu n'abatazi kwemera kwa bagenzi babo batazi nibyo bemera nibyo bize abapfuye baziritwe amaboko n'amaguru agakubitwa inkoni imwe gusa gahita pfa abo nabo barahari abahonzwe bagahondwa bakarinda aho bapfa bagashiramo umwuka batakambira batabemerera kubumva ngo babarekeraho kubahonda abo nabo barahari bakabarapfuye ari nabo bahonze ntibapfa kandi bashaka ngo bapfe ariko ntibapfa kugira ngo bazaba bahamya bayo mateka bazayahamye bayahamiririza bagenzi babo imbere mu gihugu bakoze ibitari byo bakambuka no mu mahanga hakurya y'inkiko z'igihugu bakorera ya yandi marorerwa kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane twe niyo mpamvu twiteguye isaha n'isaha kwinjira muri presidence tugahindura ibigoye kino gihugu byagoye abanyarwanda n'abaruganye bagashora imari yabo abo bose rero turaje dukora umuti hanyuma umuti uzitwa umuti w'akataraboneka urukingo ruzakingira ibibi ntibizongere gufata abanyarwanda ibibi birimo tuzabivura bizakira niyo mpamvu nababwiye ndi muganga uvura zigakira ndi muganga utagira ibitaro ariko ndavura zigakira mu gihe abari bafite ibitaro batavuye abo bagombaga kuvura hari nabo batse amafaranga ngo barabavura ntizakira abo babagiyemo imyenda murakoze cyane kubw'iyo ngingo hanyuma tugaruke ku gitekerezo cy'umusomyi aho umusomyi agera ati nkakicecekeye bimeze bite ubundi nkakicecekeye Imana ntizabagira neza nkuko yabivuze muri comment ubwo rero bareke gushya ubwoba uwo nguwo ashobora kuba ari mwene wabo wabo bashimuta ari basaza be cyangwa se ari abagabo babo ubwo rero uwo nguwo ni ushya ubwoba ngo bakwicecekeye ese ararenda avuga ngo bakwicecekeye arashya ubwoba bw'iki none se arenda ducecekesha niwe waduhagurukije kugira ngo tuvuge aya magambo ibyo bitekerezo niwe wabidushyizemo we na menye ibye bimureba yicecekere ari we niba wakunda guceceka twebwe rero ntago twaceceka kandi tubona abantu barengana kuko nabo iyo baceceka abanyarwanda bari guhera ishyanga abayoboye kino gihugu no munsi ubu ngubu nabo iyo baceceka abanyarwanda bari guhera ishyanga abanyarwanda baba baheze hanze ndetse bamwe ntibari kurenganurwa kuko hari abari bamaze bari kuri iyo ngoma bari bamaze kurengwa bavuga ngo ikirahure cyuzuye amazi ngo gisendereye ngo ntago wasuka handi ngo ubwo yusita handi ngo arameneka ubwo urumva ko aba yahezaga abandi adashaka ko nabo ntiyemeraga ko abanyarwanda bataha ngo baze baba